wow mani ishobora byose we Tour du Rwanda ku nshuro ya 18 iraje muri uku kwezi kwa kabiri tariki 23. Inkuru nzanye ni ukubabwira yuko izabera mu turere 9 twose tw'igihugu. Urumva ko izagera mu gihugu cyose. Ahubwo nkibaza ku bantu mufite business mukora, ku bacuruzi mutaraza kugana Ferwasi ngo bazabamamarize ibikorwa byanyu, murahomba. Ikindi hari ukuntu abanyarwanda batabyumvaga ngo amazi iminsi abahungu badatwara. Amakuru mfiti kuva tariki ya 5 z'ukwezi kwa mbere, Team Rwanda iri muri camp, iri kwitegura, baraza kuduha etape n'ibinashoboka Tour du Rwanda turaza kwitwara. Icyo cyo mukimenya. Hanyuma ku banyarwanda mwese tuba twitegura kuzaza gufana ikipe y'u Rwanda, tuze turi benshi ku mihanda. Tour du Rwanda iragarutse kabiri n'igice kimwe. Ntago babyoroshye ariko abahungu bafite gahunda yo kuzatwara. So ubwo twese hamwe dutangiye twitegure. Tour du Rwanda iraje ku nshuro ya 18. muze twamariza ibikorwa byanyu, mugane Ferwasi ibintu bigende fresh. Njyewe nzaba ndi nyuma ya Team Rwanda. Hey